kuko nge ndumva namazino nari kunkubita amazi. Aha tugeze murahabona ahangaha bahitwa ku karwa k'amahoro, ahangaha ku karwa k'amahoro hafite amateka menshi mu Rwanda. Uzamushakira umukunzi uriteguye? Bava nabonye abagabo bagukunze benshi ari abakongomani. Ese umugabo w'umuzayirwa, umugabo w'umuzayirwa utari umunyarwanda wamwemera umubonye? Mwemera da abakongomani bashaka abagore benshi. Oya, abakongomani ntabwo bashaka abagore benshi. Abakongomani ni abasimu bafite amafaranga amadolari. Nayo uriya mugabo wagukunze ko yambwiye ngo ngo nishwe shoye paka mukundanye ngo rike nyine aba bari kubeshya bya bindi bya kukanya. Oya, ntabwo ari byo kubeshya, yarahiye kandi ni umusore ndamuzi. Yego, reka nibarize kwa ikibazo. Vava, hari ikintu avuze ufite ubwoba? Turasaba rero utwaye ubwato ko agenda buhoro, kuko vava afite ubwoba nanjye nabibonye. Mana yanjye, kukarwa k'amahoro ni ukuhamera ko nanjye nanjye kugira. Haraza nk'umuyaga turapfa. Karame, urabona gute? Nyine ni heza. Wafashe intebe sha. Uze twese niturimo turiba turi abantu bagera muri batandatu, urumva si ubukoko? Bariya bo bana. Mfite hoteli nziza, nushaka urare nta muntu kwishyura naha wese cyangwa urakodesha? Vava, ahangaha hanjye ntabwo ngiye ngondesha. Ni mu bukebe bw'ikivu aba ari aha leta nyine, ahangaha aba ari iwacu, kuko nitwe dushinzwe gutembereza abanyarwanda bari uburyo ari heza. Reba mukatuye kujya ku gicaniro, urabona uburyo ari kasikari nziza. Mukana tugiye kujya nawe bita ku gicaniro tubyinane ngewe nawe, urabyumva ute n'ubyinana? Amafaranga ngewe ni nk'amasaka, amafaranga ameze nk'amadolari. Do reba do fafa wabonye do fafa nk'uko amafaranga umusore ufite akabari aramutse abaye umugabo wawe wajya umugura bwa byeri bwitwa Norris bugufi. Yahinduka muganiye neza mwitonze, yagera kemera umuntu ufite akabari. Hanyuma vava, umuntu ufite akabari akubwira uti natangiye umbwira ko nagukunze, urabyumva ute? Ngaho gira icyo umubwira. Urabona ko byose ndabifite, amafaranga, urukundo rurahari, byose gira icyo uvuga. Nyine akabari wowe ntaho uhuriye nako nta kibazo. Ama message yose ubona uyasubize neza, ni abana beza rwose cyane rwose. Urumva ko ibintu ni waneza? Vava, urabyumva gute? Nta kibazo, birangiye muri macyemeye. Ngagira icyo ubwira wese cyangwa se icyo umusaba? Akanatwakira neza, Imana imumugishe. Nyamara vava ni n'umwana mwiza, ariko uzi umuntu ukubwiye ati wanyakiye neza akarenzaho ati Imana iguhe umugisha, maze umbwiye ijambo rikomeye cyane, umugisha usabe ku Mana unyokame. Amena, ibintu bimeze neza cyane rwose. Nyamara vava afite igikundiro, maze umva numiwe, umva mbese umva nabonye abantu baje vava numiwe. Vava uri mu basitari beza mu Rwanda. Ebyiri ni zama ndaguha n'amafaranga so yabonye, amafaranga so yabonye. Ese yamuhere mu kiganiro, kuki ushaka kubigira ubwiru? Urabona vava, njye ntabwo ari ugutwika, ndaguha amafaranga. Vava wowe n'umukire, ndaguha amafaranga. Vava n'ubizi ko njye ntajya ntwika? Ni ukuri nibyo. Weste rero weste ntuze gutwikira kuri iyi cano yacu. Vava wowe n'umukuruzi nakwishima, wowe n'umukire, ndaguha amafaranga. Nyina yaduhera hano tujye kuri vava. Vava
bavanda kwa amafaranga ku buryo agando nyirahira imbere ya kamera imbere ya kamera gusiga amafaranga munoti nkuru munoti nkuru kundi kundi ye noti ya bitanu ya bitanu kama kubita ya bitanu yagore mu stange ndo kwa makemake ngamenye Hara abakongomana afite amadorari urumva hara abakongomana ari akongomana afite amadorari kuno yahita mbinduka yose nyamuhererimo habo kanje muhereza makemake fata ya mbere makemake none deni mbona abakongomana bakukuye mu ntoki nimba gukura mu nzara yose nayawe narebe muri macyungu yakweguka Nongera nkubwira kandi ukeneye ibyo kurya by'amoko yose ndetse n'ibyo kunywa wagana Jones Step nakubwira ko dufite ibyo kurya byiza ndetse n'ibyo kunywa by'akarusho ikawa nziza cyane dukorera hano kimihurura hafi ya gasoko ko mu Rugando by'akarusho kandi dufite ishami hano igikondo aho waburi hose rero nta mwanya ufite wo kujyayo twagukorera delivery kandi bikakugeraho mu buryo bwihuse Udukeneye rero waduhamagara kuri nimero 0786 22 2091 cyangwa se ugahamagara 0792 2591 3. Nkubwira ngo uzaryoherwa kandi abashaka kumbona nzi neza ko nimugana John Step muzahansanga kandi muzishima. Gasaro TV Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho merere mu mpande zose zisi turabasuje cyane murabibona twebwe tumeze neza cyane turi kwa West El Clasico murabibona turi ku mas twaturitse tumaze kurya ikivava ifi eh ariko rero reka nicara aha hantu kugira ngo vava abashe kuza kutureba sibyo vava umeze gute meze neza waturitse Ah, na utazanje zanu bwa mbere njye zinahanga. Hanyuma yajyaga wumva kugisenya arantu ameze gute kuberako ahantu nyine hari hotel wenda ama etage kuno. Eh, najyaga numva uruvuga ngo ntago ndagera kugisenya ntago ndajya kugisenya. Uyu munsi nda Wahabonye gute re? Heza cyane. Hanyuma ugiye mu bwato ndabona urafashe ufite ubwoba uri kwiyumva gute? Ufite ubwoba. Kubera najyaga ndigana n'abana kwajya koga bakarohama. Ubwo ne nabwi imana ni imana nago nzajya mu kivu ubwo ubwaba bwanyishe hanyuma turi kubwe n'uyu umuntu ugiye kudutembereza ariwe West ugiye kudutembereza muri iki kivu na vava dore ngagiye gukora ubukwe ewa na vava ewa turakwishimiye kuri Clasico Beach niba ugiye gukora ubukwe ahangaha uzaza tugutembereza ukarwa k'abakobwa ukarwa k'amahoro Ewan hani muntu hose nangazi bera tugiye kwa kugeza kugira ngo ubone umukunzi wawe muzaze musange mu gihano sanswe ze. Ya. Vafa urabyumva urumva ko bakubwiye ngo hani muntu rwose n'umukunzi wawe uzaze muhatembere kandi West azaba ha discount. Nzamushaka na amafaranga agira yo kujyana iyo ngiye. Kandi West yakwemereye ko azagufasha. Simbizi mara ni ibibizi. Hanyuma tubwire rero wajyaga wumva gisenye se wumvaga ari cyo kintu kidasanzwe kihaba ndetse n'icyo kintu cyagutunga ukiyagira ariko uriya mugabo aravuze ngo namubwiye ko ufite ubukwe oya eh ntabwo mfite abantu bataza kuza kubirwa babimbaza babonye interview Nene ndi kubwira ngo nicyo kintu cyagutunguye kwa West cyangwa se hano turi kumazi ariko ufite ubwoba ariko wihangane para ikintu cyanungwe nyine nsko twavuganye mu gitondo eh ngiye gusarumvaga ko tugiye kureba super manager nago numvaga ko tuje nanga eh gusanda bashimiye nshimira n'Imana ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange ndabashimiye kubwo umunezero mutanga kubwo umunezero mwifuriza abana baba baraturutse mu cyaro mukadutembereza ahantu nk'ahangaha natwe tukabasha kubona ibyiza urukundo mugira ndarubashimiye by'umwihariko wowe Sandrine ndabashimiye cyane va ahangaha urabona turi ku mazi ndetse wageze hano abantu barakwishimira mu buryo budasanzwe mbese nanjye natunguye sinkubeshye ntabwo nari nzi yuko ufite abakunzi Muri ubu buryo hano tubwire rero ukihagera abantu uko bakwakiriye nabonye amafoto ari amafoto mbese
nta muntu tatahanye vava mu mafoto ye iyi kwera ko abantu babambona ku matelefone yabo kuri YouTube n'ahandi iyo duhuye babifuza kumenya hari inkuru nyinshi tuba twaragiye dukora bagaseka bambona nta kindi bambwira ni selfie ni selfie twifotoze ushaka iki nuko hanyuma se vava nabonye ari nabangu bavugaga ngo vava ngo ni mwiza ngo ubuse ngo wa mu mutereta iyo umuntu akubona harabaje bamuza nabo bavuga igiswahili kikanyobe nese naguze igiswahili nagwe nyinzi shawe nese uko kwiye bagusemurira ko wabona wenda wari kwabona n'umukuru ngiye kunsemurira ariko mbona ndi gutinda ndabasika hari hari huwa umugabo niba ari umugabo sinzi mba ari umusore nago mbizi yagiye abwira nyine undi muntu ngo amusemure amubwira ngo amubwire mu Kinyarwanda ese iyo nkubonye nk'abantu bakwishimiye gutya n'ahantu navuga hahurira aba n'ingeri z'abantu bose ndetse benshi cyane byo ubyakira gute mba numva nishimye kuko aba ari umunezero udasanzwe ntago wabura kwishima kuko abantu bakwishimiye ari benshi bakakwereka urukundo nanjye mba numva nishimye Hanyuma reka tusabe uyu uri kudutembereza West atubwire aha tugeze noneho niye kuko nge ndumva namazi none ari kunkubita aha tugeze murabona ahangaha bahitwa kukarwa kamahoro ahangaha kukarwa kamahoro hafite amateka menshi mu Rwanda na nyamaswa ziba zihari iyo abantu batembereye mu karere ka Rubavu turabatembereza bakifotoreza murabona ko arantu heza nyaburanga bo weho nagusezeranyije ko igihe uzaba uri kumwe n'umukunzi wawe wamubonye namukunze ngira njewe none se urabona umukunzi wabonetse wembe ukajya kwa karakarwa se byaba ari byiza ni heza wabonye kwa kamahoro ushimira kuba waburiho n'umukunzi wawe ni heza reka tuhagere turebe agataho rero na vava tumwemereye kuzamugeza ku karwa kamahoro abifashijwemo na Elcarasco Beach ni karibu n'abanyarwanda bose cyane rwose agusabye ngo nguzamushakira umukunzi uriteguye vava nabonye abagabo bagukunze benshi ari abakongomani ese umugabo w'umuzayirwa utari umunyarwanda wamwemera umubonye mwemera da abakongomani bashaka abagore benshi oya abakongomani ntabwo bashaka abagore benshi bwa kongomani ni abasimu bafite amafaranga amadolari nayo uriya mugabo agukunze ko yambwiye ngo ngo nishiko shoye paka mukundanye ngo rike nyine aba bari kubeshya bya bindi byako kanya oya ntabwo ari byo kubeshya yarahiye kandi ni umusore ndamuzi Vava hari ikintu avuze ufite ubwoba? Turasaba rero utwaye ubwato ko agenda buhoro kuko vava afite ubwoba nanjye nabibonye. Bari kubahamagara ariko. Mana yanjye kukarwa kamahoro ni ukuhamera ko nanjye najya kugira. Haraza mu muyaga turapfa. Karame. Urabona gute? Nyine ni heza. Wafashe intebe sha. Ni heza. Uba ko mu munyenga. Yes. Ubu se twese ni turimo, turimo turi abantu bagera muri batandatu, urumva se ubukoko? Ubukoba. Ubukoba. Reba muri kamera. Wabonye? Reba muri Karame. Uri kwiyumvute? Nyine magi yandi. Nyine mfite ubwa bwinshi. Asha vava disa afite ubwoba ariko nugira ubwoba nacyo. Vava uravuze ngo abakongomani ngo nagwa bemera kubera icyo utabemera. Barabesha baba bafite abagore benshi. Besha ku. Kandi umva gara umusore. Kakaraka yambaye ni meta maze. Bazura twaturukuma. Yambaye imeta none ashaka gutereta umukobwa kandi afite umugore. Imeta. Ndumiwe koko wowe rwose turumva. Turamwirukanye mu izina rya Yesu wa mugana vava niba yambaye imeta natubabarije. Kandi ntabwo akemera rwose umuntu wambaye imeta. Mara bafite abagore benshi reka ngenda amazi.
kandi aravuze ngo umugabo kuguciye ima nta kibazo oya nyina akagenda ariko adafite abagore azana mu Rwanda agera azana umugore agera i Burundi azana undagera muri Kongo asa hanyuma vafa afite etage afite abana niye yabaringe bari yabo bana ariko nibyo vafi kirangukize kayikwandikaho yarambiye uno muntu ngo buse ko nzu yifite ngo murangire azayimwandikaho nawe nawe so bavuga se amatangwa kubetsa nawe ese brages baba yasetsa rwose ruvuye gutanyina hariya ni hehe hariya murimo kubona hariya murimo kubona hakuryane hotel Palme Beach angaha ni hoteli Kivu Paradis angaha ni no bita kumashyuza uyu musozo no kumashyuza n'abantu batuye ni byiza nyaburanga ibirwa tubitembeza abantu basotse batembeye na urumva kumaze kujya muri mudu nabwo bugifite tuzaza ari kare ari ubwo bugifite bwo kugenda mu bwato nabwo niko babwira abanyarwanda babonye mu bwato niki kiza urukumva nyine ni heza cyane ariko nyine igiye bwa mbere umva ufite ubwoba ariko ubu ngubu uruvugo wabimeze ute nyine uriya mugabo yari ari gutwara yihuta mva vuba ubu ngubu uruvugo wabimeze ute nanjye kumenyera umaze kuryoherwa ahangaha rero ugomba kujya uza gutembera mu kiyaga cya Kivu mu Rwanda muri gahunda ya tembera u Rwanda munyarwanda hanyuma vava ni cyo kintu inaha wahaboneye gitandukanye n'icyo ugiye ubona muri Kigali kitarama nyine na ageze bwije kandi sinigeze matembera cyane ariko nta kindi kintu navuga harusha Kigali wenda n'amazi nayo nkoko amafi Kigali birahaba ariko ifi ntabwo bimeze nk'iri biba bimeze kimwe isamake ya Eric Rasko yumvise ute biba bimeze kimwe isamake ya Eric Rasko by'umwihariko Eric Rasko yumvise imeze numvise bimeze kimwe kandi isamake yacu iba yarobwe muri aya mazi uri kureba uyu munsi isamake z'i Kigali zimara iminsi mu nzira ziri mu bwato iyi samaki ni uyu munsi wumvise nta kintu kirimo jewe mana numvishije ari kimwe kandi z'i Kigali za zateze tike zagiye mu modoka ariko twebwe yacu uyiroba uhita uyirya cyangwa se nuko nakubwiye n'ubwoko bwazo tugende wonge amazi ariko wese birumvikana vava nagaramenya kuzitandukanya urumva nago wamurenganya urumva nimba ari i Kigali aheruka kurya ifi Kigali ryari nka vava vava weheruka ryari Kigali niyarutse kuri mwishura vura cyari kubunana ariko twaguze nandi twaguze nayandi mafi yo muri firigo nyuma none se wawe firigo mbisha ryo araryoha nayo ariko aba yakayutse nyine ukuntu ariko nta kibazo urumva rero vava izina ahantu bitandukaniye iva mu mazi ako kanya bahita bayotse bitandukanye rero wa mugari n'i Kigali ushobora gusanga wenda turiye ifi ishobora kuba yamara n'iminsi ibiri niyo mpamvu rero ariko ni neza nta kibazo mbere akantu kamwe mbaze vava vava urabona akanya turimo anga tugenda mu bwato bwa Eric Rasko Beach She West nishimiye ko igihe uzajya ugera Rubavu uzajya ubwira umuntu muri kumwe ati tujyane Eric Rasko kwa West urabona ko nta hantu hasa neza wowe uryo haka asa no gupfa kujyayo na mafaranga wenda uzajya uza nk'umuntu w'inshuti yanjye mwakire aregura umustare none se urabona uburyo abantu bakwishimiye basabye amafoto abakongo mani mfite hoteli nziza nushaka urare nta muntu kwishyura naha wese cyangwa urakodesha vava ahangaha hanze ntabwo ugiye ngondesha wagira ngo ni mu bukebe bw'ikivu aba ari aha leta nyine ahangaha aba ari iwacu kuko nitwe dushinzwe gutembereza abanyarwanda bari uburyo ari heza reba mukatuye kujya ku gicaniro urabona uburyo ari kasikari nziza mukana tugiye kujyana aho bita ku gicaniro tubyinane ngiye nawe urabyumva ute n'ubyinana amafaranga ngiye ni nk'amasaka amafaranga ameze nk'amasaka ni amadolari doreba do Fafa wabonye do Fafa ngo ko mafaranga Atiza na tre Abaza sare Ya waraya fite koko Aya baka ese Ni cyishi do baba Waraya nya ko waraya ndakure na yo bose Batara mafaranga batara
Ma Vafa, Mane yaje vafa noneho ina miziki se bahu ko numva atufashe aidungisho gato cyane tugiye gusoza niko vafa uransekeje uravuze ngo ngewe ngo mbese bise bigaragara yuko noneho uyu musore wamwemera kubera amafaranga kwe oya nago namwemera amafaranga abasore bafite amakabari barabesha abakunda abakobwa benshi nibyo ra aya vava baratubeshya twebwe nabwo dukunda abakobwa benshi vava nuko babyitiranya na business ariko vava uri umukobwa mwiza umuntu ufite akabari umunsi yakubonye yagukunda kandi nawe ukaba umutima w'urugo wo byumva ute Noese njye kutankunze. Ariko vava suri kureba. Ni njye muntu wakwangiye bwa mbere ndagukunda. None urukuvanga urukuninya, urukuninya kubera iki? Oya nako nagutinye. Ahubwo abantu bafite amakabari bakunda akobwa benshi. Abakobwa kidurabona ikibi no kwabura iki ushaka amafaranga bahari urabonye. Urabona amafaranga ameze ngamasaka. None kwa ngo giye gusanga umuntu udafite akabari udafite nayo amafaranga byose agutese inka inka si wagira amafaranga udafite inka ufite amafaranga byose ubu bifite yego byose ubifite baba narebe noneho wise wumva ko umusore w'akabari nawe wamwemera abankunze abanyaka gasinda huya nuse urabona nkaka kabyeri sindi ugasoma kwa nekaza ufite nasi yasinzoka wende sanzoka igura ngahe kano karefu kagura 5000 ubukoto ubu ni 10 kandi buri bunwe nkatuni hoya nge nkwa 10 kumunsi nkwa 12 yeso bavaza amafaranga yose wajuhombye nose kugahombye none se utage kubara ko umuntu yahombye tegwa nawe winjije yego ra nose ngubu ninjije nkwe nka 12 2060 ninjije miliyoni ari yomba kiba kirimo atura irahende nonzoka noneho nuko vako umusore ufite akabara ramutsa aya mugabo wawe waje mugura bwa byere bitwa Norris bugufi yego kandi mugura igihumbi yaje yegorere byashaka nibyo nyamari baba yahinduka muganiye neza mwitonze yagera kemera umuntu ufite akabari hanyuma vava umuntu ufite akabari akubwiye uti natangiye umbwira ko nagukunze urabyumva utere ngawagira icyo umubwira urabona ko byose ndabifite amafaranga urukundo rurahari byose gira icyuvuga nyine ama akabari wowe ntahuhuriye nako nta kibazo arayiye acuri ariko ko mudacuri urabona vava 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 atangiye hakana none agezaho birabyo guhakana ngo ndagwa kwemera umusore ufite akabari tumubwiye impamvu nyinshi zatuma ashora kumwemera none agezaho yemeye vava ndagushimiye ko wemeye yuko buriya ninjye ambasaderi w'abantu bafite utubari b'abasore mu Rwanda ninjye ubahagarariye nk'umuntu mukuru none arabari barakunumye ubeshi wemeye yuko ushora kumwemera naye ndagushimiye cyane kandi ubutumwa mbaye ndabubahereza ama message yose ubona uyasubize neza n'abana beza rwose cyane rwose urumva ko ibintu ni waneze vava urabyumva gute kibazo birangiye muri macyemeye eh Hey, ngagira icyo ubwira weste cyangwa se cyumusaba? Yego, kuse namusaba iki? Ahubwo se nicyo adafite. Byose ndabifite. Urabona ko ndi umusore mwiza. Nyine ndamushimira cyane. Umwanya afashe wo kudutembereza akanatwakira neza Imana imumugishe. Nyamara vavane n'umwana mwiza. Ariko uzu muri kubwiye ati wanyakiye neza akarenza ati Imana igumugisha. Maze umbwiye ijambo rikomeye cyane. Umugisha sabe kumana unyokame amena ibintu bimeze neza cyane rwose nyamara vava afite igikundiro maze umva numiwe umva mbese umva nabonye abantu baje vava numiwe vava uri mu bastari beza mu Rwanda
wabonye uburyo bagukunze muri Erikarasco ariko hari akantu ushaka kukubwira vava wabonye ute ku mazi bari abakobwa bambaye turiya tuntu wayibonye ute abahese abakobwa ko nari kugenda bambaye n'uburenganzira bwabo wayibonye ute n'uburenganzira bwabo vava si byiza wabonye ari byiza turiya tuntu bambaye ku mazi Vava tubwire ubona bari abakobwa bari bambaye ubukariso ku mazi wowe wabyambara nyine bari ya nabasirimu twebwe nago twabyambara bitewe naho tuvuka ariko urenganzira bwabo nabonye aro yanyuze wambaye ikarisara turi karaseka vava arangije arambwira ati hewe ati n'amakariso ku mazi ati ndumiwe kubona umuntu wambaye ikariso atari mu bantu bangana utya mu ruhame vava byaroshye Kuko bavuga ko nambaye ikariso mu ruhame byagutuma nyine nago biba byoroshye nago bipfa gutinyuka buri wese yewe gawe ariko wabonye ari byiza wabonye nago ari byiza wenda abagabo babashuti babo nibo babona ari byiza sage ubona abana beza barambutse wage ubona abana beza barambutse sage wabonye si beza sha byari biryoshye akaryoshye ni gawe mwitama nyine ngayo nguko rero vava ati umusore w'akabari ati nta kibazo ngira ngo murabyumva rwose vaverega ajya navuga ati ngengeze no mu myaka nkeneye umugabo ufite inzu udafite inzu ntazaze oya imana mutembereze oya vava umugabo udafite inzu imana imugire ute imana imugire ute mwegeze ata ati imana mwegeze weste ijambo rimwe kubadukurikiye bo ijambo rimwe kubakurikiye Sandrine ni umukobwa mwiza ukora social media mu buryo bwiza Sandrine usura abantu n'ikindi kiza cyabayo kuri uyu munsi yatugezeho inkumi yacu dore imbogo twanamwishimiye cyane muri Erikarasco hagati aho ngaho abantu bumva Erikarasco bataragera na hantu heza cyane nk'uko bigaragara ku mashusho muzaze ni karibu tugire isamaki nziza rebwe mu kiyaga cya Kivu uyirya ko kanyu yireba namumaye Ema uzima sirakweretsa amafaranga? Nami nam. Inama? Ndagwirize samaki. Ndagwi samaki. Ay, samaki ndayibya ngayirangiza. Demo gushaka inama. Yo kuragira. Uzajyana mu cyaro. Inama. Ako bitamo gikora ko biti inama ebyiri. Ngija mu bwira. Ebyiri ni zama. Inama ebyiri. Ndavuga. Ndagwana amafaranga so yabonye. Ndavuga. Amafaranga yabonye ese yamuhere mu kiganiro kuki ushaka kubigira ubwiru aya urabona shaho utabiri gutwika njye nibyo vava njye nagaru gutwika ndaguha amafaranga vava wowe numukire ndaguha amafaranga vava nubizi ko njye najya mwika nukore nibyo weste rero weste nuze gutwikira kuri icano yari vava wowe wowe numukuru nakwishima wowe numukire ndaguha amafaranga nyina yaduhera hano tujye kuri vava Vava ndaguha amafaranga ku buryo agando nyirahira imbere ya kamera imbere ya kamera gusiga amafaranga munoti nkuru kundi ukundi ye noti ya bitanu kama kubita ya bitanu yaguhereye imwe yose cyangwa ndaguha amakemake hari abakongomani bafite amadolari urumva hari abakongomani bafite amadolari ukuntu yahita mbinduka yose nyamuherera imwe habo kanjye muhereza amakemake mfata ya mbere makemake none tugarana hariya abakongomani ngabona bakuretse kuko bafite amadolari bari kongera abanyarwanda yose n'ayawe nimbona bagukuye mu nzara si byo vava nimba gukura mu nzara yose ndayaguha rwose ndakureba hariya vava uzi ifaranga ndiguha njye nimba nta kongomani bagukuye mu ntoki nimba gukura mu nzara yose n'ayawe narebye muri macyungu yakwegukanye nareba ahubwo ari kubeshya afite umugore dore yambaye impeta mwese sitora abakongomani abakongomani ntabwo tuzi reka none muri mukobwa udore ko abakongomani dufite amafaranga oya murabeshya oya ntabwo tubeshya mugakana ngo ubyire vava urabona ngo ndakwetinya gutanga kuguhereza ku mafaranga nta kimenyetso ubonye ko ndagiye kujya nguhereza make make ko ndaguhereza n'igikapu kirasi igikapu cyayo igikapu kiri hariya kuri resebusiyo ndaguhereza igikapu cy'amafaranga mva amafaranga aho twagenda hagati aho mba ko twagiye njye na vava turagiye n'amafaranga yacu vava ariko ukunda amafaranga ati amafaranga ntakayakunda
vava igikapu tugenda rugitero tugende ariko ara bakongomani bafite amadorari bara kongomani nabati nubona ufite amadorari se siba wisangira nunyanga kareka nago namwanga afye kudutembereza wowe ni urifuza ngo ko utani nami namasungu arayifite hano oya nurwe no zira tugeje ara mugikwimuhereza intame byiri eh azigeze kwa mukecuru mu cyaro eh okay kora ko akunda namu uyu mukobwa wanje Weste yegera fa musezerane tunabone thumbnail mwiyegeraho yicaye ariko se weste bava hago ariko ubere umukobwa wabonye hago ubere umugabo wabonye umustar bava bava yabonye umugabo amazange kurasim bava yabonye umugabo mwiza nawe umugabo mwiza Baba babonye umugabo mwiza Eric Rasco Beach Show West Baba babonye umugabo mwiza komoka Murakoze Gasaro TV